Uburiza n'Ubwanacyambwe bwari busigaranye ibihugu bine by'ibituranyi bikomeye bihangayikishije ingoma nyiginya y'i Gasabo. Muri ibyo bihugu harimo ingoma ya Nduga yari iherereye mu burengerazuba bw'ingoma y'i Gasabo, wambutse uruzi rwa Nyabarongo. Ubwami bwa Nduga bwari ubw'Ababanda, niyo mpamvu bakundaga kuhita mu Nduga y'Ababanda. Ingoma ngabe yabo yari Nyabihinda. Nduga y'Ababanda nacyo cyari igihugu kinini kandi gikomeye mu bihe byacyo byo hambere. Nduga yari ibumbye muri perefegitire ya Gitarama yose uko yakabaye: Muhanga, Kamonyi, Ruhango, ukongeraho komini Nyabisindu, Shyanda, Ntyazo na Muyira ho muri Butare mu karere ka Nyanza n'agace gato ka Huye. Kugira ngo umwami w'u Rwanda yigarurire igihugu gikomeye gityo, habayeho ubucakura bwo mu rwego rwo hejuru. Dore uko byagenze rero. Mibambwe wa mbere Sekarongoro wa mbere Mutabazi wa mbere amaze kwima ingoma ahasaga mu 1411 kugeza mu 1444, yihatiye kwigarurira Nduga y'Ababanda iranga imubera ibamba. Bigera n'aho Nduga iba ibitero byambuka by'Abanyoro. Mashira wa Nkuba wa Sabugabo wategekaga Nduga amaze kunanirana, Mibambwe wa mbere yigiriye inama yo kugirana nawe imimaro, amasezerano yo kutarwana. Birenzwaho Mashira ahamya ubwami bwa Nduga. Nyuma y'aho imishyikirano yarakomeye, haziraho no gushyingirana. Nuko Mashira arongora Nyirantorwa, umukobwa wa Mibambwe wa mbere, naho Mibambwe wa mbere arongora Bwiza bwa Mashira budashirirura n'irongorwa. Icyo nicyo cyari igisingizo cye, ndetse na Gahindiro ka Mibambwe wa mbere arongora Nyankeri ya Mashira, babaye abasanzire na se. Nyuma y'ubwo busabane budasanzwe bwavanzwemo n'amayeri ya politike, niho hadutse igitero cya kabiri cy'Abanyoro. Mibambwe yagerageje kwitabaza Ubugesera n'Igisaka na Nduga, ibyo bihugu byanga kumutabara. Nuko Mibambwe abonye ko asumbirijwe kandi u Rwanda rwe rumaze gusibama, ahitamo guhunga, ahungana n'ingabo, abaturage ndetse n'amatungo, berekeza i Bushi, i Bukavu y'ubu. Ubwo Abanyoro bateye n'Igisaka ariko ntibyakomera, batera Ubugesera, umwami Sangano w'Ubugesera arahagwa. Bakurikiranye Mibambwe ariko bagenda intage, udusigisigi twabo dutura mu majyepfo y'Induga. Mibambwe n'Abanyarwanda baza kumva ko Cwa wa mbere umwami w'Abanyoro yapfuye, barahunguka. Mu ihunguka rye Mibambwe yagiye asubira mu maraso ye. Igihe yahungaga ajya kwagira sebukwe akaba n'umukwe we Mashira wari utuye i Nyanza muri icyo gihe. Mashira rero yaje gusanganira sebukwe ntacyo yikeka, arizimana. Igihe kigeze hagati baramufata, Mibambwe aramwica afatanyije na Munyana wavaga inda imwe na Mashira kwa se wabo, amutsindaho. Ngayo nguko i Nyanza nuko byarangiye ibya Mashira. Ibyo kwa Mashira Ibyo kwa Mashira birarimbuka, Nduga itsindwa ityo, itsinzwe noneho.